Gasogi n'ikipe yo yarabirangiye gasogi ari bitego bibiri ariko umukino urasubitswe nk'abafana mu byakire gute cyane cyane mwaturutse Kigali abafana uko tubyakiriye nabwo bagomba kuzaduha imikino bazaduha iminota 10 isigaye kandi umwana ugiye gupfa nubwo wa mwana idarapfa numvise abafana bayo barimo basakuza wagira ngo icyo bashije muri file Maxime gye hino utubwire umuntu avuye Kigali wakiriye gute kuba uyu mukino usubitswe hasigaye iminota 7 gusa kuba umukino usubitswe ni ibintu bitubabaje cyane twari twatsinze ariko iminota 10 niyo itumye hahagarika umupira kamemu n'imvura ntabwo yari nyinshi gutuma bahagarika umukino mbese ibi bintu biratubabaje kugira ngo tuzagarurwe hano n'iminota 10 yari isigaye ni ibintu bibabaje ariko mwatanze amafaranga yanyu amafaranga tuba twayatanze twakoresheje ibintu byinshi kugira ngo match igende neza nawe avuye Kigali Waje gufana gase. Wakire gute ku mukino wa mwe mwatsinze bibiri ariko bikaba birangiye umukino usubitse. Birambabaje cyane. Birambabaje cyane ko imvura n'imvura yaguye nta muyaga wari urimo. Ntabwo match yagakwiriye guhagarika. Ikibazo ubwo byabaye arbitre. Nawe ubona ko unyuvi Kigali umeze neza cyane wakiye gute kuba uyu mukino usubitse. Murakoze cyane nitwa Anita kuba umukino usubitwe ikintu kigaragara nk'ikibazo kishobora kuba cyabaye nuko ranzi mena tumvikanaga n'abarubitire biwe ikindi kibazo bashobora kuba cyagize cy'imvura ari amazi ntabwo yari menshi cyane baro bayiteye babona baririmo iragenda abakinnyi bacu basubira mu kibuga ababo baratinya ariko n'ubundi umwana yashaka gupfa n'ubundi aba ari bupfa igihe cyose tuzagarukira tugomba kubica tukabakanja tukabajya nka zingaro urakoze cyane wowe waje uvuye i Kigali yes bisije namaraje mu gatuza buno ndabona ku mutima ari hogaso chipe ya gasogi cyane cyane mbanyirinyo je natanga amafaranga ariko mukaba mu kintu tarangi nago bincimishije cyane nkuko byari kugenda ariko insinzi nubundi yagaragaye ko yari yacu nubwo imvura idutengushye ariko bigaragare ko insinzi nubundi dusa nkaho twari twayibonye ariko nago bincimishije nk'umuntu wavuye i Kigali natanze itike umukino ukabusubitswe nibongera kusubizamo uzongera ugaruka uvuye i Kigali rero gufana gasoge ebana nzayigwa inyuma paka igihe cyose izajya gukina yaba hehe nziko umukino nubwo usubitswe ariko nubundi kaminuza tuzayitsinda nawe uzagaruka cyane nawe uzagaruka Maxi njyewe nzagaruka birumvikana ariko hari akantu kabaye gatoya wabonaga yuko abasifuzi na komiseri w'umukino ntabwo bumvikanye kuko wabonaga komiseri yanzaga basubira mu kibuga k'imvura yahise abasifuzi bakabyanga rero habayeho no kutumvikana kw'abasifuzi na komiseri hanyuma wowe uri umuntu ukunda ikipe ya gasogi turanabibona uyu mukino nibagororihuye uzongera utanye amafaranga ugarukire
Yewe rwose ikibazo cyo gutanga amafaranga ntago ari ikibazo ahubwo ni igisubizo kuko Gasogi tuzahigwa inyuma kuko igihe twahereye hasi tugikina tutari twajya no mu cyiciro cya kabiri kugeza aho izagera kugeza mu cya mbere tugomba kuyigwa inyuma cyane twebwe turayihetsa abakinnyi bacu n'abafana tuba duhari twiteguye. Anyita Kanyogote mu ikipe ya Mukura ariko Kenisi mukunda n'umustari wanjye kuko ngomba kumufana kuko ni umuteramunga wa Mukura ntabwo Kenisi nareka kumufana ariko Enevisi nubwo ari iwacu nayifana yakinye n'indi kipe ariko yakinye na Kenisi ntabwo nayifana rwose. Sogezamutse hari na Mukura mu cyiciro cya mbere icyo gihe wafana iyo kipe? Icyo gihe nafana Mukura bwo ahangaha naje gufana Gasogi bitewe ari umuteramunga wa Mevesi. Nitwa Mangonda Mtu Moses Kari. Ndi umukongomani nigano muri kaminuza mu mwaka wa kabiri mu mategeko. Uyu mukino ibyo ari byo byose narindi mu rugo nafanaga kaminuza y'u Rwanda ariko na Gasogi twakinaga nubwo ari adversaire nabonye afite ikipe nziza. Gasogi mu masaha 24 nibatsinze ibitego bitatu. Wabonye Gasogi meze gute? Gasogi ni ikipe nziza ifite n'abatoza ifite n'izindi facility nk'amamodoka bagendamo dore bamaze gukina babahaye ama energy babahaye amazi ashoboka birumvikana ntabwo ibyo bintu byose wabibona ngo nutsinde. Amazina nta kibazo kuko iyi ni kaminuza iri international abantu bava mu bihugu bitandukanye bakaza kuyigamo ngende umugande. Yes. Gasogi of course kintu turusha Gasogi iramenyeranye bigaragara ko ari ikipe ihora ikorana ariko twebwe nkuko hano ubu ngubu barimo iriya kipe ikozwe n'abana baje mu wa mbere bavuye muri amakampisi atandukanye ntabwo barafatana neza ngo umupira wabo ubufurowinga nkuko wabonye wa Gasogi. Bo mu bigaragara Gasogi ni abana bato cyane bari talented nubwo na UR itakinnye nabi ariko mu by'ukuri bigaragara ko bamenyeranye bakaba ari n'abana bafite impano zitandukanye mu bigaragara bafite n'imbere heza wenda kuturenza. Ikipe iranshitse kabisa. Ewa na ahubwo reka nkubwire en detail. Ikipe itangiye kubona ko dutangiye kuyataka itangira ibyo kudefanda. Refa yatangiye kwinzana ibintu byo kubahuhiramo turituiza ko twe turi abanyeshuri ba kaminuza urumva turituiza ariko next time regionale ngende n'umukinnyi ubuta uzamona mu kibuga nge nkwemera ibitego bibiri byanjye kabisa tuzabatsinda region cyo mustakinnyi mfite ikibazo kimvune cyogeza barakize eh bana kabisa urabona babibye batwibye kabisa Bosco onaga ibintu ikoresha amani yari hasi cyane ndabazi bora abajuyeri banyu umva next time kubabazi niyo mpamvu uri kuvuga ko gacirira na apana nabona gino ubonyanga batareba refa no amakosa yose yabasifuriraga yu yo kubaha nk'avantage nyamirambo niba gutsinda se bakakubateza kurushwa uri kubitekereza aranzemera kabisa rafiki yangu.